Jeanne yavugaga se none se Shangazi ufite umugabo yarabyaranye n'undi mugore akajya kubeshya ko atakimukunda kandi akajya guhura nawe kandi wabimubwira agahakana ndetse imiryango yamugira inama ntazumve nakora iki ubu nsenye Marie Jeanne rero ntago njya ngira umuntu inama yo gusenya ubundi nkubwira yuko ari wowe uri bwitekerezeho ukaza kureba hanyuma ukareba niba ukwiriye kuba wasenya ariko nkakwibutsa yuko niyo wasenya nta hantu na hamwe uzabona paradizo donc ariko kandi hakaba hari ukuntu imana yikoreza umuntu imitwaro ashoboye donc hari ukuntu imana ikwikoreza imitwaro ashoboye byanze bikunze haba hasigaye kwibuka ngo si imitwaro imana yanyikoreje nayi nayikorera nkayishobora cyangwa se nyikorere gute kuba umugabo wawe yarabyaranye n'uyu mugore wundi kandi ukaba udashaka ko bahura ubundi niko kumushyira mu kigeragezo biragoye cyane kumubwira ngo ntibahure nyine barabyaranye bafitanye umwana icyambere mpita nibaza ese uwo mwana bahehe uwo mwana aracyabana na nyina aho yabyaranye n'uwo mugore cyangwa se uwo mwana mwaramuzanye mwebwe mubana nawe icyo nacyo kiri mu bintu byatuma umuntu amenya ngo agomba kujya guhura na wa mugore inshuro zingahe kuko niba wa mugore ari wukirera wa mwana uretse no kuvuga ngo yakaba yajya kureba umwana we ariko agomba guhura na nyina w'umwana sibyo agomba guhura na nyina w'umwana akamubaza uko umwana ameze wenda nyina w'umwana ari kumushyiraho pressure hari ibintu bitandukanye ari kumusaba cyangwa se wenda baracyafite n'ukuntu bakundanyemo nyine barakundanye barabyaranye ariko ntabwo bivuga yuko amurutisha wowe kuko ni wowe yahisemo ni wowe muri kumwe mu rugo haba hasigaye rero kureba ahubwo ngo ni gute umusupportinga ukamwitaho ukamwereka yuko nkuko yaguhisemo umurutira mama wa mwana babyaranye kugira ngo yumve yuko atahisemo nabi kugira ngo ataregreta ngo atangire kuvuga ngo iyo koko nitwarira uriya twetwara byaranye uyu muntu naje kuzana ni bya bindi bavuga ngo wirukana umugore ugugu ni gufa ukazana uri mirabunguri ya wituma bimera gutyo bigutuma bimera gutyo ndabizi n'ikigeragezo nyine ariko of course hari n'ikindi kintu kiba kimeze nko gushaka kwikunda cyane cyo kuvuga ngo nakabaye ari njye wungiye nyine nyine navugisha uwo mugore wundi ntiyakagombye kumujyaho ufite mbamba ndabimeze nkaho uri kwiremereza mu mutwe uri kwemereza mu mutwe cyane wakagombye kubyumva yuko nyine kujya kubonana nawe ni ibintu bishoboka cyane kandi bibaho kandi bigomba kubaho ariko kanibuka yuko ni wowe yahisemo at the end of the day aratahagaruke mu rugo byanaba ngombwa ukamubwira uti ariko nizere ko mudakorana ibi cyangwa biriya kugira ngo umubwire ibyakabaye bikubangamira ariko kumucaho burundu ukavuga ngo ntibazongere guhura na rimwe kandi barabyaranye umwana reka nkubwire ni ibintu bidashoboka pe bishobora kurangira usenye nk'uko ubivuga ariko ntabwo bisobanura yuko igihe usenye nkunda kuvuga ngo niba usenye kereka niba uhisemo gukomeza kuba wenyine ariko niba ugiye gushaka undi mugabo nawe uzasanga afite ibindi bye bitandukanye byinshi kandi no kuba wenyine nabyo bigira ibibazo byabyo you know kuba muri iyi si nta hantu na hamwe uzigera uhungira ibibazo by'isi ahubwo ni wowe wimahoromiza ukishakamo amahoro ukamenya uko ugenzura ibintu bikutesheje umutwe bikubangamira ukamenya uko ugira ibyo wakira ukabana nabyo ibyo ngibyo biguhesha amahoro mu buzima Jean Paul ati uri inshuti y'umuryango no kuri pe umuryango ndawemera umuryango ndawubaha uwari wo wose kandi nemera ko buri muryango wihariye ntabwo njya mvuga ngo kwa kanaka bafite umuryango mwiza uruta uwo kwa kanaka ndabazi ko buri bantu bose baba bihariye baba bafite ibyabo byiza icyo mba nifuriza buri muryango ni ukumaximiza umunezero bafite no kubona icyo barusha abandi bakareka kugirira ipfa abandi ukareka gushaka kureba ibya mugenzi wawe kandi uri kureba iby'inyuma hari ibindi by'imbere utazi burya hari igihe ushobora kuba ufite ipfa urugo rwo kwa mugenzi wawe nuko bijya biba mu mafilime gusa ariko Imana iramutse igushoboje kuba yakuguranya na wa mugore uvuga ngo afite umugabo yarahiriwe ikakuguranya nawe nk'icyumweru cyangwa ukwezi ushobora kuvamo wasaze wiruka nkuvuga uti ah mana warakoze kutampuriya mugabo ya rero ntitugakunde kurarikira ibintu bitari ibyacu kubera ko impamvu bitari ibyacira hari kandi impamvu nyina ibyacu ari byo bitubereye nayo ibihari iyo bifashe gutyo hari ibintu byinshi uba wirinda hari ibintu byinshi wikemurira Jean Paul ati ikibazo mfite ese koko ubwandu bwa virusi itera sida ijya ikira ese koko umudamu ayirwaye umugabo atayirwaye bishoboka gute ko mwabyara abana babiri cyangwa batatu umugabo atarandura
biterwa n'iki Jean Paul kibazo mbajije kirakomeye ariko ni nibintu bibaho donc no kuvuga ngo ubwandu bwa virus itera SIDA ubundi ntabwo bukira ariko gufata imiti neza abasirikare bakiyongera hari igihe usanga ni ikigero ufitemo cyo kwanduza kiba cyaragabanyutse cyane kubera yuko nyine ya miti ufata uko yifata neza nibiki ama virus mu mubiri wawe ntago bakiri menshi donc abasirikare b'umubiri yo bari ari benshi bararwanyije indwara mu mubiri irageraho igacika intege ikindi nuko icyo mu gihe cya virus itera sida igihe bayamamazaga cyane cyangwa bayidusobanurira cyane ikintu banze kutubwira cyangwa se batakundaga kuvuga cyane kugira ngo kitadushora mu kuba umuntu yakwandura atabitekerejeho nuko hari abantu bafite umubiri uresista donc hakaba hari umuntu ufite ubwandu nyine ufite umubiri utabasha kwandura sida vuba kwandura sida ubundi bigenda gute no kuvuga ngo kwandura sida virus itera sida yinjira mu mubiri ariko yamara kwinjira mu mubiri igashaka ahantu yinjirira muri selile yawe muri selile y'umubiri none yimaze kwinjiramo aho hani gafatana nayo iri multiplier ikaba nyinshi ikagenda ifata izindi selile hari abantu rero bafite ukuntu iselile z'umubiri wabo zikoze cells blood cells bafite ukuntu zikoze ku buryo ya virus igera mu mubiri igashaka ahantu yinjirira ikahabura none amasaha yayo yo kubaho akarangira itarabona aho yinjirira ngo yimultiplier icyo gihe ntiwandura ubwandu bwa virus itera sida wahuye nabwo ariko ntiwandura biranashoboka rero ko uwo mugabo wabana n'umugore we urwaye virus itera sida cyangwa se uyanduye wanduye virus itera sida bakabyirana abana babiri cyangwa batatu umugabo atarandura ashobora kubakoze gutyo n'abantu bake cyane bakoze gutyo badapfa kwandura sida uko biboneye bana yandura kugira ngo yimultiplier ijye guca intege umubiri bikayinanira kubera ko iri kubura ukuntu ifata yandi maserire ngo yinjiremo birashoboka rero ko ari yo case ariko ntabwo mbizi neza nyine urumva byaterwa no kwa muganga kubasuzuma bakagira ibindi babakorera nubwo bwose murabizi nyine twebwe tugira abarwayi benshi kwa muganga tugira ibiki byinshi hari ibintu bimwe na bimwe badashobora kujyamo cyangwa se ngo babe bana gukorera cyangwa se ugasanga nibi bipima ntabyo dufite ariko ibyo bintu ndakubwira ngo bibaho nuko nguko biba bimeze ikindi nuko nyine wa muntu ashobora gufata imiti neza ubwandu bugasubira hasi pe hasi hari n'abantu bakeye bashobora gusubira kwa muganga bajya kumurebera niba akiyanduye bakabona ibyuma bikayibura bigasa naho yayikize kandi wenda taranayikize ariko kubera kugukomeza gufata imiti ya hasi ubwandu bukaba bwarasubiye hasi ubundi nuko nguko biba byagenze hanyuma nene ati shangazi wakora iki mu gihe uri gukora imibonano mpuzabitsina hagati turi gukora imibonano ukumva ushaka kunyara ariko bigahita bishira bitabayeho ubundi kuno mubiri w'umudamu n'umugabo imibare yacu ku imeze tugira akantu gafunga ku ruhago rw'inkari kitwa sphincter karafunga ku buryo iyo ushatse kwihagarika ntabwo bishobora kuza uri muri iki gikorwa n'abantu bakiya biza ukaba wakwihagarika nyakwihagarika abo ngabo baba bafite ikibazo sphincter yabo bifite ikibazo ariko nanone hakabaho ikindi kintu cyo kuvuga ngo umeze nk'ushatse kwihagarika kandi ari yamazi tujya tuvuga yarashatse kuza akaba amazi nka yakozwe ari ready kuba yasohoka uwo muri kubonana akugereye ku kintu cyatuma aza guhita arekuka ariko akaba arahinduye akivuyeho agahita ajya ku bindi bintu yamara kujya ku bindi bintu ugahita wumva ameze nk'asubiyeyo ya ndakeka ari byo ngo ibyo wari uri kubaza nibyo ni ibintu bisanzwe biri aho ngaho nta bindi bibazo birimo akenshi kiba ari icyo ngicyo cyo kuvuga ngo hari ahantu yari akugereye ariko ahita ahindura ntiyakomeza hahandi noneho kubera ko ahandi yimukiye atariho hari butume y'amazi yasohoka icyo gihe ukamera nk'aho ahise asubirayo ukayabura ntacyo wakora rero wakora iki se ntacyo wakora cyakora kereka we yongeye akagusubirira hahandi niyo mpamvu tujye tuvuga ngo iyo muri kubikora nyine biba byiza kuganira kumubwira ngo aho hantu wari uri ngo hasubire you know ongera ubikore nk'uko wari uri kubikora you know ukamugayidinga kuko we nta nubwo abazi icyo uri kwiyumvamo nyine nicyo wiyumvagamo cy'uko yaragiye kuza ntabwo babizi ariko iyo ubimubwiye ushobora kumugayidinga mukabisubiraho bikaza kurangira muyabonye kandi mwari mwaranayavuze burundu